Yesaya twahabonye mirongo itandatu umurongo wa mbere havuga ngo byuka urabagirane kuko umuco wawe uruje kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye dore umwijima uzatwikira isi umwijima w'icuraburindi uzatwikira amahanga ariko Uwiteka azakurasira kandi ubwiza bwe buzakugaragaraho amahanga azagana umucyo wawe n'abami bazagusanga ubyukanye kurabagirana turahari tuvuge haleluya mbega ijambo ryiza ubuhanuzi bwiza yemerera ni ukuri ukwegereye umumpera ikiganza ngo ni ryawe ryakire ni wowe ribwishye fate kabisa ni wowe uhaye umwihirwa byuka urabagirane kuko umuco wawe ugize gute uje ushobora kuba wari umaze igihe uwutegereje ariko imana yavuganye n'iri torero n'uyu mwaka ko icyo bashaka hari ukubyuka hanyuma mukarabagirana umuco urahari namwe murahari nimba muhari biraba ari byiza hari igihe umuco ushobora kuza mudahari ariko umuco imana yamaze kwirahira ko umuco yawutanze yavuze ngo haleluya igisigaye ni uko haboneka abantu bemera kubyuka bamara kubyuka rero si afere yanyu kurabagirana icyo musabwa ni ukubyuka murasabwa kimwe gusa kubyuka byonyine ibyo nubona urabishoboye ibisigaye ni akazi k'imana hari n'igihe abantu bagerageza kugira ngo yakwitunganya yakwigorora yakwigira iki tibikunda imana iba ifite icyo igushakaho gusa ibisigaye nayo ikagira ibyayo iri bukore rero nicyo gituma bibiliya hano ibirangije iravuga ngo n'uwiteka ndabasaba kimwe nimubyuke gusa hanyuma nimubyuka murareba ingene muri burabagirane kuko umucyo w'Uwiteka ugize gute ukurasiye bivuga ngo umucyo waje wahageze utegereje gusa abantu beguka babyuka umucyo ugahita ubikubitaho abantu bagahinduka amahanga rero agatangira kubiruka inyuma ashakisha abo bantu nicyo gituma Yesu yavuze ngo umucyo w'isi yandi ni uru rumuri rugomba kubamurikira rwamara kubuzuraho umucyo wanyu ugahita umurikira bari mu mwijima bose ibintu bigahinduka turi kumwe tuvuge haleluya iri ni ijambo rimwe mu magambo meza Yesaya yavuze magambo yamwe nkunda iri ririmo kuko yandi menshi yabwiye abisirayeli amagambo akakaye akababwira ngo muri babi muzuye ibisebe binuka mugize utarababwira ariko se mwaje mukagira inama n'Uwiteka yatangiye ari ibyo babwira igice Isaya wa mbere kugeza gatandatu yaraburanye kabisa yavuze amagambo akakaye yo kuburanya abisirayeli ariko nawe bavuga ko kiriya gihe yari umuhanuzi musha ukibyinjiramo kandi atarakamirika mu by'igihanuzi nicyo gituma yatungaga agatoka abandi cyane yarababereye nabi muzabona ishano muzagira gute aha abahanuzi bakiri bato cyane bakunda kumera gutyo bakamara abantu bababona ko bo ari ibitangaza bene ibyo ariko biriya biba bigaragaza ko batarabona imana yose bayibonye agace cyangwa barayumvise ariko iyo bamaze kumva imana yose tuhagarara kurandura uzaranduka iyo wabonye kwera kwayo ni wowe wa mbere upfa urabanza ukaraba wagira amahirwe wabona urahagutse utangira kubwira abantu ubwiza bw'imana n'icyubahiro cyayo utitaye kuko bameze ukababwira uko imana imeze
nubundi kizahembura abantu nuko bamenye uko Imana isa, si uko Imana imenye uko basa, kuko uko basira kuzi irabazi pe imbere n'inyuma, ariko ikijye gihembura abantu nuko bamenye uko isa. Yesaya ageze muri gatandatu arayibona ngo ayibone, ndi yasubiye gutunga agatoki ngo muzabona ishano. Oya, yaravuze ngo mbonye ishano, agatoki karagaruka kamugarukaho. Imana toke kubonye ishano urakize. Naho ubundi wari impumyi itunga abandi, none ubwo ubonye kwera kwanje ni ukimenya ko nawe utera, kandi iyo wamenye ko utera nicyo gihe Imana igikweza. Hanyuma amaze kuboroga n'Imana yamubwiye iyo bati Yesaya, ubu ndatuma nde? Aha, ega Imana izituma umuntu kabiri ikamutuma na gatatu, nicyo gituma atari igitangaza umuntu asigwa acya kongeragira gute agasigwa. Yesaya yari yaratumye abo umuhanuzi arahanura, ariko ngo buce irahagarara nde? Ndatuma nde Izeti? None nanditse igice cya mbere n'icya kabiri n'icya gatatu kugeza ku cya gatanu, buriya ni wari wantumye. Imana ati nayo nagutumye, ariko nyine wari ukinyenyeza, ati wari bwabone neza. Ubu nyine niho ugiye kubona ibirenze ibyo wari warabonye. Ndifuza ko muri hope abakozi b'Imana ihayisiga n'abigiye gusiga bazabona ibyo batigeze babona, bakazamuka ku rwego batigeze bageraho. Isaya niho yatangiye kuvuga ibintu bikomeye, avuga ihumure rya Isirayeli, araruha atangira kuvuga ijuru risha n'isisha ibintu bitangaje, ibyo intoki yari yabigabanyije. Ageze hariya rero niho yatangiye kubabwira Abisirayeli ati, n'ubu muracaryamye mwa Bayuda, ntimuzi ko umuco waje? Erega barawoherereje, kuki mutabyuka? Nono abari yatangira kubabwira ati, byuka murabagirane mwokagira Imana, mumeze mute? Ngo ni igitangaza korera kukwegereye. Tese wabaye ute kutarabagirana kandi umucyo waraye? Umuntu wavuze kuri revival, wavuze ku bubyutse, yavuze ijambo rikomeye rihoraho, aravuga ati, aravuga ngo nitegereza itorero rya Kristo kabona nyirinyembaraga, ariko ntiriramenye izo mbaraga ziriryamyemo. Aravuga ati nyirinyembaraga mu binyembaraga biri munsi y'ijuru birimo bya mbere, ariko aravuga ati ndababaye, tibazi izo mbaraga n'abaririmo tibarazimenya. Abari yasoza avuga ngo itorero araribona nk'intare isinziriye iri muri koma, ariko nyamara itapfuye, ariko nyamara ntihagaze, irasinziriye, hari ibitotsi byayikubiranyije, hari koma irimo, hari anesthesia isinzirije. Ariko aravuga ngo nimuyitegereze, iyi ntare aho izabyukira. Aravuga ngo aho izabyukira ikivuga, abato n'abakuru bazamenya imbaraga z'igitare yari ibyamye iryamye, amahanga azamenya imbaraga z'igitare isinziriye itavuga, banasuzugura bagatera umugeri kubera batazi imbaraga iryamanye. Mbwira urukwegereye ngo imbaraga zikurimo ziratangaje cyangwa utazimenye? Iyo sengesho niri gukoreho mu izina rya Yesu.
imbaraga ku muntu ubwayo ugaba muri refere yo muri Zaire ya Mobutu Sese Seko ku kugwendo wa Zabana na Marechal yarahagaze aramwambo nditegereza itorero yari niyerekwa itorero ndareba nkabona rirasa n'inka zakubiswe n'inkuba ikazigusha iyo yazigushaga zararabaga zose abaragiye barabizi ziraraba zose zikarambaruka banga intumbi we zarangiye naho kumbe yakubise igiti zari munsi ntacyo zabaye aha iyo byagenze gutyo aravuga ngo inka iyo zahushijwe n'iyo nkuba ngo zijye zitegereza ikintu kimwe gusa zitegereza imfizi yari zirimo k'ibyuka ikivuga n'izi byuka mbere imfizi y'ibyutse irahagarara ikivuga igasubiramo yivuga nka gatatu inda zose zikahaguruka zikavuga ngo yo kumbe ntitwakubiswe turacyari bazima ubu turi hasi dukomeye yosi nakayivuze uzi ko nanjye nshobora kuba nkiriho iya Amerika byuka iya kabiri ikabyuka iya gatatu ikabyuka zose zigasanga zirahagaze ikongera ikazihagarara hagati ikivuga zigasohoka uzari ziri zikagenda zigakomeza aramwambo ni ku itorero rya Kristo rimeze kuri none ryarahushijwe ariko ntiryapfuye rigabona aramwambo ritegereje imfizi ko yivuga ariyo Yesu Kristo umwana umwana w'Imana usumba byose aha umunsi azivuga muri hope dore ndarahiye muzarara muri hope mu izina rya Yesu umunsi zivuga muri hope aha muzasohoka muzuzwa ikinyarwanda kizabakamana muvuga ururimi rwo mu ijuru muzataha nimugera mu ngo muzasuhuza abagabo banjye ubundimi musuhuza ubwana bwanjye ubundi nisha abandi bumva ari bavuge haleluya niko bimeze iyo abantu babyutse bakangutse icya mbere bararabagirana icya kabiri batanga urumuri bakarugeza no ku bandi icya gatatu baba buzuye imbaraga z'ubudahangarwa ntibapfa kuvogerwa uko isi yishakiye n'uko abanzi bishakiye ikindi namenye iyo abantu bagiye kubyuka hageze ko babyuka kuko ijambo ryavuze ngo byuka urabagirane umuco wahageze iteka nasomye nkurikirana amateka ya bibiliya sanga igihe cyose ibi byabaye iyo abantu bagiye kubyuka hari ikintu imana itangiye gutegura kigiye kubabaho undi yagereranyije imbaraga z'ububyutse zibyutse abera n'abakristo azigereranya nka kuriya kw'ibirunga iyo byarutse ibuye ryitambika imbere ririboneraho rirahinduka igikoma aha agasozi kitambika imbere karibonera iragatwika imigongo n'ibindi byitambike mu mayira amadodani n'ibindi birayenga birahinduka irabisya irabimvuruka iyo ibirunga byaruse oya ntabishobora guhagarara imbere uyu yavuga ko rivayiga ububyutse buza kubyutsa abantu bakikangura bumeze kubera umujinya mfite n'ingene mbona ko hageze ko murekurwa igihe cyo kubyuka kwanyu ni iki nibiba ngombwa njye Uwiteka ndihagurukira ndabikora njyenyine ariko kugira ngo bishoboke wowe uje imbere yanjye nicyo gituma imana ituma abakozi b'imana ikabasuka imbere y'abandi nimugende mubabwire nibaza ryabwira muze mwumva nimurangiza muhite mushyira mu ngeri genda we mose nubwo mbyike muri genda uje imbere yanjye ugende ubabwire aya makuru
akubwiye ngo Uwiteka namaze kumva, Uwiteka namaze kwibonera. Ahasigaye genda ubakangure babyuke bose kugira ngo nsange biteguye, nimara amasuke mu imbaraga zo kugira gute zo kubasohora muri Egiputa mugende. Nta muntu wabyutse akamurikirwa ashobora kuzitirirwa mu buretwa bwa Egiputa, ntibishoboka. Impamvu yo kubyuka ni ukugira ngo abantu bamurikirwe, nibarangiza kumurikirwa barabona iyo bajya, baribuka iwabo ukuri, bararambirwa ibyo babagamo, ntibasubira kwemera uburetwa, barahita bamenya uburenganzira bwabo. Mwirira ukwegereye ngo upfuye, upfuye uhishiwe, ushonje, ushonje ubikiwe. Nicyo gituma Mose yaje imbere yawe arabwira ati, ariko se ukuntu bamenyereye uburetwa n'ingene bamaze kubatwa nabo, bazanyumva koko? Bazanyemera? Imana ati, nijye ubivuze, wowe genda gusaba bwije ibyo kubakumveka no kubemeza ubindekere, ariko wowe urabanza uvuge. Mose arembera aragenda. Iteka iyo abantu bagiye kwinjira muri reveil, mu bubyutse, bagiye kubyuka ngo binjire muri uyu muco uzamurikira amahanga n'abami bakabiruka inyuma, biriya bavuze iyo bavuga abami, bavuga abantu bose n'abakomeye n'aboroheje n'ibiki, aba bose bazakemera uyu muco, aba bose bazabashaka, bazashaka urumuri ruva mu rusengero. Kandi bivugisha ukuri, hari umuti, hari n'ibisubizo biba mu rusengero bitaba ahandi hantu munsi y'ijuru, utazabona haba n'ubwo uzaja mu mazu akomeye yo mu Bufaransa cyangwa Etaza, haba n'ubwo uzaja mu bitaro by'Ubuhinde ukaja no mu bitaro bya hehe, hariho ibintu bitaboneka. Haba n'ushaka kuzaja mu mwana makoma akomeye ya Roni, hari ibindi Imana yahaye itorero bitagaragara aho handi hose. Abantu bagenda bakagonga ibisubizo bigaheka, bagashakira aha bikanga imbere, bikanga inyuma, bikanga, bagasanga ibyo bintu bisigaje gusa ahantu hamwe byaboneka honyine. Nimba bipinze uzabaze Farawo wa mbere, kandi nimba utamwemeye uzabaze umugabo bita Nebukadineza. Uwo nawe nutabona nimero yiwe nuyibura, uzashaka umuhungu we Berushazi. Abo bose uzashakisha umwe uhamagare wumve, bazakubwira amakuru ko izi mbaraga zamanutse ziza gukemura ibintu bimwe byananiranye mu mago byaranze, mu nama zikomeye byaranze, mu mahanga byaranze. Imana gusikamanga ibyo bifite umwihariko w'icaniro, aho niho bizakemuka. Umugabo nako atagize, Farawo aravuga ngo, none se mu banyabwenge dufite muri iki gihugu, namwe bayobozi mwese, mwese muyoboye ibigo n'ibindi na za minisiteri, mubuze solisiyo y'ingene mwatunganya kino gihugu ku bibazo birimo? Uwo yari Farawo wa mbere. Baramubwira ngo dukurikije ibyavuzwe n'uko tureba isi imeze, ikirere kimeze, nta wabishobora uhari tubona hapfa n'umwe keretse gusa, keretse uwo mugabo n'ubundi wabisobanuye ari mu wundi mwuka tutazi, uwo niwe ushobora gushobora ibyo bintu. Turi kumwe tuvuge haleluya. Hari abantu batunga umwuka wera bigasa nkaho nta kintu bagira, bakawuturana nkaho ntacyo bagira pe, nkaho nta mbaraga bagira, nkaho ntacyo. Iyo aba wari ubizi mbabwire niki, niba ufite umuryango wanyu akaba umuryango wanyu nta muntu urakizwa n'umwe, uwo muryango uri muri danje. Abize barahari, ndabizi n'abafite amafaranga barahari, ariko mu gihe nta munyamukuru ahaboneka, uyu muryango ufite ikibazo. Ariko niba umuryango wanyu umaze kubonekamo umuntu umwe wakiriye umuco, niba uyu muntu umwe yarabonetse iwanyu, hari amahirwe, ndayabona hari amahirwe. Impamvu ni ukuvuga ko Moise yamaze kuhaboneka,
imana ntishyira imbere umuryango itarabona umuntu umwe wamurikiwe n'uru rumuri. Yarabaretse abisirayeli imyaka 400 iraba kugeza igihe nzabona umuntu umwe uri mu mwuka wanjye ngibonemo. Sarabonetse umugabo w'ishaka, umugabo usabana n'imana. Imana batu babonetse byarangiye. Genda uje kubabwira bave muri Egiputa. Iteka abantu bashaka kwinjira muri refeyi, muri izi mbaraga zo kubyuka no gukanguka, bakunze guhura n'ibihanda bikomakomeye biremereye. Bakunda guhura n'imbaraga za nyuma zibahagarara imbere. Ariko ikintu namenye ni iki, nuko nanone izi mbaraga z'ubyutsi iyo zaje mu bantu, ni ibirunga nta wabyitanga. Abaririmbyi bazaga baririmba bakavuga ngo iyo Farawo abimenya yari gucisha make akitora inzira yo mbura agera ko ntizirisa. Nimukomere Imana amashyize ibikora, nimuyikomere amashyize. Uwigiswahili wavuga ngo waliona mapito ya wateule wakazani yao, babonye inzira Imana yaciriye bakiranutsi bibesha ko n'abanebwe bozinyuramo. Dawudi arandika muri Zaburi avanga inzira z'Uwiteka n'izigororotse, ngo kandi abakiranutsi nibo bazazinyuramo. Ngo ariko abigereranya bazagira gute? Bazasigwamo. Igituma navuze ngo ibi bintu biba imbaraga zihenze zikomeye. Ndebera aha Farawo yaravuze ngo ndahari, sinemera ko uwo muco bageraho, sinemera ko izo mbaraga zibajyamo, sinemera ko uburetwa ubuvamo, ndabagumana. Mose atoya Imana yavuze ngo babyuke bitegure tugende, aravuga ati sijya kubarekura, tuturekura. Atoya simbarekura, reka nkwereke rero ko turi tuba mu imbaraga wowe utazi. Murasigira yego, umugabo ntari agacomora inkoni agafata inkoni, urabizi, uraturekura. Njye mbarekura, wibitse iki? Mwiri kwegereye guha imbaraga twibitseho, kereke para abandi batazi, hari imbaraga twibitseho. Ntabwo tugenda gusa, hari imbaraga twibitseho. Ufite iki inkoni nga? Kubwiye Imana uraturekura. Arayifata ngo ayikubite, Farawo araseka. Abwira abarozi bose namwe nimugire gute? Ngahe nimukubite. Reka nkubwire, iyo ubyutse bwamanutse nta mbaraga ishobora guhagarara imbere y'abantu babyutse, nta mbaraga iyo ari yo yose. Umugabo bakubise inkoni hasi bose papa yakubise imwe, bakubita nyinshi, bishaka gusobanura ngo njyewe ngira Imana imwe ariko mwebwe mufite nyinshi. Ngahe rero turebe ngo bakubite, ndabona Imana zibaye nyinshi zonyine zijya zikorogana. Aha ngo bakubite hasi inkoni ya Mose yasizwe amavuta, iravuga ati ndabereka ko tutigiye hamwe. Ndabereka ko nasigiweho mutasigiwe. Ya nkoni ireguka yabaye inzoka, imira inzoka y'umurozi mukuru, kuko abarozi bo muri Egiputa bagiraga grade kibazinganye bose, habagaho generali w'abarozi akaba n'abakaporali w'abarozi. Kandi umurozi wese wa Egiputa yahabwaga grade bingana n'amashuri yize y'uburozi. Abarozi bo muri Egiputa bari abantu bigiraga amashuri ya kaminuza y'uburozi, si nk'aba mu Rwanda haza biri badutesha umutwe batarakandagiye amashuri y'uburozi. Tugatinye bari kiri b'abarozi udukaporali mu Rwanda wagiye kwiga amashuri y'uburozi. Ariko namara ngo nakange generale wa Yesu wuzuye imbaraga z'umwuka wigiye ahantu ho mu ijuru. Mose ndabereka mukubise inkoni bingana n'amagarada y'ibyo mwize. Ok, ntabwo Farawo atagize kugira ngo yitange ziriya mbaraga, ariko aja gusanga ari imbaraga zitavogerwa, bafite ubudahangarwa bwa bundi buteye ubwoba, nawe yarashobewe. Kugeza ubwo yavuze turabizi ahasigaye, bavuze ngo barace arakantu bakoze nkunda muri Bibiliya, nkunda inyigisho za Pasaka, nizo nyigisho zabwiriza kumva umuriro wanyatse no mu mana, nawe ndazikunda. Impamvu yabyo
uziko Mose yakoze ibitangaza cyenda ahagira ngo farao arakudanira icya mbere ntiyabareka icya kabiri icya gatatu icya kane byose nawe arabitekinika bimwe biramunanira tekinike za farao n'abaro zirashira ariko nano ugakomeza guhata ariko Mose Imana irambwira ngo urabizi uzi ikintu umukorera akazafata ubwiye kubakurikira nimumutege pasaka nimukora pasaka mukabona nyuma ya pasaka musubiye kurara hano muzanganye ibindi byose mukora ashaka kubarwanya ariko pasaka bisobanura ngo gusimbukwa kunyurwaho genda ubwira abisirayeli bose barare bapasishwe pasaka bisobanura gupasukwa hari ikindi se gusimbukwa niko gupasukwa genda mwabwire umuntu wese akore pasaka mu rugo rwe nimubona muriye pasaka mukarara muri iki gihugu muzavuga ngo ntari imana kuko liberiti izaba yabonetse muzaba mwabonye ubwigenge muraba mwabohotse biraba byagiye ku murongo mwebwe gusa ni muri pasaka kuko Mose farao yiganye ibindi ariko ntazamenya kwigana pasaka ngo arangize ijoro ryose arara muri pasaka pasaka ngo igere hagati ijoro hagati igiye kujya mu rukerera imana yavuga ngo oke yohereza marayika urimbura unyure mu gihugu cyose urugo usanga nta pasaka batapasitswe ugasanga cya pasaka yabaye kibabaze nta turaso duhari oke iki ndashaka kwibabwira ngo mbabwire agaciro k'ibituma navuze agaciro ko kubwira umuntu wacu mu muryango iwanyu hanyuma aravuga inzu yose utabona aho turasa usigu n'izi imfura yaho usigu yigize imfura z'abantu n'iziki n'amatungo habe n'injangwe uzikira imfura habe n'imbeba ziteze imfura n'ingurube uzikira imfura ibintu byose ubyikira imfura kuko bitakoze pasaka bikwiye kugira ikibazo cyo gupfusha iyo mfura ariko yewe abantu baze bashima imana mbwirira ukwegereye ngo iyo w'imfura uba waribagira iyo w'imfura yamuriye gifuta nije uba warasigaye kuko njyewe si n'imfura ndi kuba inyuma iriya hino imfura muze mushima imana ko mwavutse ku ngoma ya yesu kandi mutavuga iyo muriye gifuta vuga haleluya haleluya buzuzwa bavuga ko undi biba ari kurya pasa ku mwana w'intama kandi imana yabwiye ngo mu buryo guhera mu mutwe mwitse kumano bivuga ngo yesu ntakumurya ubusu mbwira ukwegere ngo uzamurye umumara kandi n'isu ya yesu yesu ntiba ry'agace muzamurye wose kandi mu buryo wokeje udatetse kuko utetse urafunguka wokeje urashirira ariko ukaguma ari wose ku mpamvu yo kudashaka ko igufwa rya yesu ryacikamo muzawurye wose kandi zirya uyu mwana ukabananira ukababana mwinshi nubananira kubera imirire yawe nanjye yari kunanira kuko imirire yanjye ntishoboka kweri ntishoboka buri wese iyo njyanye kunyakira agira ikibazo aricyo uzi gituma yanjyanye ndabizi imyaka yose niyo bakubwiye mfite nitwaza abantu nk'ababiri hareba abapasitori bene abanzi b'abajene twagiraga bazi gufungura ngahita bitwaza ati none ibizajya binaniye byose azasukumira wegereye isahani hafi yanjye niko biba bimeze ariko byaranejeje ngo hanyure imfura zose arazica ngo arangize kubera uburakari yari afite bwo guhora abanyagiputa arahora amakaritsiye yose arayarangiza mu masaha cyenda saa kumi aramanuka hariyo mbona ntaragiramo ngiriya hakurya aramanuka arikara kuko muri gosheni y'abayuda ngo akubite mu muryango wo kwa rubeni niwo wari ku irembo ku itungukiro ngo akubite asanga amarembo yose ariho amaraso mareka ahangaha sinjira ibintu bimeze ukundi arakata arakwepa anyura kwa dani kwa dana asanga amaraso arahera hejuru arika hasi
ati tu ahagaze nakwinjira arakata kwa Yuda saka asanga bose barasarahari aravuga ati yewe murakabaho murakabaho mwebwe murakabaho arabitoye murakabaho kubera yamaraso murakabaho ndabasimbutse iyo niyo pasaka ya kabiri arabasimbutse akomereza ahandi muri Egiputa atanga amaraso ndashaka kuvuga iki niho honyine niyo abantu akangutse bagahura n'uyu Yesu icya mbere bagomba kumenya abasukaho imbaraga z'amaraso izi imbaraga z'amaraso icyo zikora ku muntu zigushyiraho ubudahangarwa ubu tusha kuvogerwa gutya nagize umudamu w'umucuruzi wakijijwe aza kundeba ngo akizwe wambwiwe nanda twebwe umwana wakundangiye none se ninde wakubwirije ni radio setoya atari hirya y'ejo ati njyewe kubwira munze kugushaka ngo ukizwe nabikuye ku mupfumu gusa nabikuye he ku mupfumu none se umupfumu yakubwirije ateri ko vraiment njye niwe wambwirije yakubwirije gute hari ibintu yakoraga mu muryango wacu agerageza ibintu by'imyuka bibi ukuntu iwacu atizaturogana hari umwe w'umudepite ngo nawe akaba ari umucuruzi barangana bende kurya bazabarugana hanyuma none haba ari havuga ati rero ati bari gukundoga nawe rero aja kubarogesha aravuga ati ariko kugira ngo bigende neza bandogeye umukobwa wanjye nawe ndashaka karya gakobwa kuriya mudamu w'umudepite ndashaka ukamupitire kuko wanjye bimeze amaze umupfumu zana amazina yiwe uzane n'agafoto ibintu bene ibyo arabizana akubise ku kantu yari afite urujo yabigiriragaho aho ngaho n'ibindi afite n'inzoka n'ibikaho agateretse atangiye gukaranga bya bindi bakaranga ngo agakarange kagakoma ngo agatereko yakubita inzuzi zikamusimba zikarenga iriya hirya agasoba akazitora akaziga yakubita zikazimba zikarenga iriya aragerageza biranga ngo abone biramunaniye aravuga ati aka gakobwa uhawe ni agakobwa gateye gata undi ati ngo ni kubera iki kutaga gatwika imfuba undi ati gatwika wenda wabona izo zikoze neza gusimba byagenze gute ataka kantu kigashoboka pe habe n'isura uhaye uzana kihaye igaragara ubundi mana wamubonye ariko namushatse mu byo tureberamo byose tari kuboneka none se byagenze gute ndakigerageza amaso yongera imiheko yongera inzoka yongera ibika kubisaba ngabikubiteho ngakubite kuri cya kindi birasimba birarenga arabibura avuga ati noneho ni igitangaza ngo arangize n'amatume kubwire aka gakobwa nimba atari akarozi special ku rwego rwo hejuru ati turarutanga nimba katari ku rwego rwo hejuru kaminuje iby'uburozi bishobore kuba aka kantu kizera izina rya Yesu n'amaraso ya Yesu none se nimba yizera Yesu ibyo biratuma utamundogera undi araseka nanyagara ati wewe bazabagwewe mwaracanganye ikiwe wowe turoga ugize ngo nugupfa kuroga ati bariya iyo bamaze guhura n'amaraso ya Yesu haba n'ubwo wasana inzoka zose komera imana amashyi uvuge haleluya haleluya niyo furiya yagenda abaza abantu yewe abasenga ni bande ese bazabakizwa gute bene nuko yatangiye kugezageza harabimbira nuko byakugendeye ati ni umupfumu wakubwirije ati ni umupfumu wambaye imbaraga z'amaraso ya Yesu ati nizo kemeye vurema ngaho ifasha arapfukama ndamusengera yakira umwami Yesu ubwo ni ubudahangarwa duherwa muri izi mbaraga dukura mu maraso ya Yesu ariyo pasika ikishimisha ni iki basohokanye umuvuduko nicyo kundi na reveri ubyutse iyo bwabaye abakristo wabyutse bagira umuvuduko kandi igihe cyose nzazaza ariko nzaza habe n'uwo muzaza mubwira ngo nigishe ku isukari nzaza nigarura mu byutse pe impamvu mugomba kumenya ko muri itorero ry'ubu byutse imitwe yanjye ibyemere n'ubwoko bwemere
hanyuma muhaguruke mubishakisha. Niyo mpamvu Imana ibitanga nk'iziteme ngo by'ukuri abagira bituka. Izi ni topic z'abanyamubyutse bashaka kubabwira ngo bashe kugira impamvu. N'ubu mwitonde hano muri hope, hari habicaye dukuri kose, hari habicaye rero mpereye hari habarambaraye bari hasi bararambuje neza barasegura n'udushuka bashira abo barahari bakeneye guterurwa na beberu bakarongera abo barahari. Aha, abo iyo bimeze gutyo Kristo araza akababwira ngo nimubyuke byibura mwicare basi. Yarangiza muri ho hari icyiciro cya kabiri cy'abandi bicaye babyutse ariko baricaye. Abo nabi yahageze arahagera akababwira tumve rero haguruka wowe nimuhaguruke. Abo bategereza iki giterane kigiye gusiga abo bahagurutse giterane gusiga abo bahagurutse. Nanone hari icyiciro cya gatatu cy'abandi bahagaze ariko batagusha kinagusha wagira ngo nimoni babashinze aho ngaho. Abo nabo iyo reverije irababwira ngo mwe muhagaze nimwiruke kuramo inkweto mwiruke. Aha, kugira ngo abo bagire ngo nicyo gituma Yesaya yanabyanditse. Yesaya abwira abantu atari kumwe mwe ati mwe nababonye mwe muhaye musigwa n'abamaguru nimugera kuba amafarasi bizabagendera gute? Ko mbona imbere yanyu kera hari abari ku mafarasi bari kuri foreni kandi abo bari mwihiganwa mwipiganwa hamwe nawe. Noneho Isaya ngo agaririye muri za 40 aravuga ati noneho n'ibyo amafarasi bivuyeho noneho mbonye icyiciro cy'ababa aravuga ngo ni abategereje Uwiteka abo bagiye kuzasubizwamo imbaraga nshya atababo ntibaziruka ahubwo bazatumbagira nk'iki bazahaguruka batumbagire nk'ibisiga mu kirere. Nyemerera tuvuge haleluya. Bari zukwegereye muri muba uraryamye uricaye urahagaze uri kuba amaguru uri ku ifarasi uri kuguma. Nimwakira amababa yo kuguruka mu izina rya Yesu Kristo. Iki si igihe cya hope cyo gukambakamba. Imyaka 9 si iyo kwavura, imyaka 9 si iyo kugendera muri ritime y'abamaguru, imyaka 9 ahubwo abanebwe banjye bakwiye kuba ku ifarasi. Abandi bose bakaja mu cyiciro cya nyuma cy'abigukuma, abarengere bagomba kuguruka. Naho nimugendera muri iyi vitesi ntimuzemeranywa n'Imana ntiyabibemerera. Imyaka 9 ni imyaka yo kuguruka, imyaka yo kuguruka ntikiri imyaka yo gukambakamba. Kubera iki? Impano zose z'Imana ni 9. Nimba rero buri mwaka mwarafashe muri impano murazigaze, ni 9 ntizirenga. Icya kabiri, imbuto z'umwuka wera ni 9 ntizirenga. None se murashaka ngo bigende gute? Mugeze ahantu hanyuma ni ukuvuga ngo 9 uba wageze muri vitesi na vitesi, ubugeze mu mbaraga hejuru y'imbaraga, ubugeze mu mpano hejuru y'impano. Imyaka 9 ntabwo ari imyaka y'umucezo, si imyaka tibikiri imyaka yo kurwana n'utundi n'utundi usirwana n'udufutifuti ngawe warakaye ngawe watonganye ngawe wagize gute. Oya, ariko imyaka 9 mana ariko iyo ari muzaho mugeze imyaka 9 abantu baba basigaye basuhuzanya muri za ruga, baba basigaye basuhuzanya mu ndimi. Imyaka 9 abantu baba bakingishwa mu materaniro ahubwo babageze ku rwego basa n'abahahamutse bayarenze basigaye bayatanga taraba. Imyaka 9 abantu bose bo mu myaka 9 baba bageze ku rwego bose bazi guhamya Yesu
umuntu wese aja kumara ukwezi afite umunyago wowe yabwirije yaguzanya mu rusengero musigaramo mutsindagiye nk'amateke ya kera mu nkono mu rusengero bitewe n'uko abantu bose barahamya Yesu kubera imyaka n'icyenda imyaka icyenda umuntu wese akwiye kurangwa n'imbuto z'umwuka akwiye kurangwa n'impano z'umwuka imyaka icyenda ntabwo baba bakubwira ngo tangira imana baba batanga nta n'uwabivuze haba n'uwo maboko bamwe bari muri sakame bavuga ngo ndayahande bakaza bayapfundamo bicaranye baba basigaye batanga mu giseke bikabarega bakaza basigara bakaza batanga n'amaturo mu mifuka y'abagenzi babo yamureba gusa bicarana akabwira ngo uyu akeneye bibiri akeneye bibiri byo gutaha akeneye igihumbi akagukubita kubera iki ageze mu myaka icyenda n'imyaka yo kuguruka nta kintu ntanga bubakizwa zo ntugatongana nabi wacu ntabwo yatitu kumenyera ibi bintu kumenyera urusengero ukarukamenyera ukagira ngo waragiye naho uraryamye kuragona usigaye ubonera mu rusengero apana byabita si iby'abanyamwuka niyo abantu babaga bari muri efe kubera gusenga cyane bamwe barasinziraga muri abatoki nta kibazo mureke bamwe basinzira abandi bakomeza kuko tuba tuzi ko abasinzira bari mu byuka n'amakuru menshi y'ijuru kuko umuntu uri mu byutsi yasinziriye apfa gufata ingingo ye gutya fiya akayifatira mu marembo y'ururembo rw'ijuru aba agezeyo agatangira kuhabwirirwa amakuru n'amakuru ariko umunebwe wahumije azanye amarota k'inyama akarota injangwe zimwirukaho ari no mu rusengero akazanye amarishi yishimura akajya yishimura nk'umunebwe wagize fiyebure nyinshi wagize umuriro mwinshi niko bimeze pe abantu bikanga utuntu n'uduki ariko abantu bari muri reve arasinzira direkita akaba yinjiye mu majuru y'amajuru agatangira kumva imana ihaye ivuga ibintu nakiriye umusore ngo umusengere yamfashe amasaha ane sinzi kwirukana umuntu iyo yaje nyine aravuga tuvugato uvuge menshi ariko we yarangiriza nanjye ndayagusukaho ntushaka urarangara uvuge make nuvuge menshi nanjye rero natanga akomakomuka ni mwiza akantu kari muri reve arambaye uwo mwana oke sinzi ibyo nigeze kubwiriza bajya mu masengesho barabona ngo basenga amezi atandatu ari abana batatu bari bayamaze hanyuma none uyu mwana asigaye aryamanye n'abandi none ejo bundi bumva ari shiku yahita asimba ari hagati y'abasore babiri abanyura hejuru yitura hasi hariya hirya tuyitura ngo we hasi arashika bicara ngo arangize arahaguruka n'abandi barikanga bahita barabyuka kugira ngo bikumariruka pati itara ngo aryatse undi nawe kera yavuye mu cyumba yitaye muri saro begere muri saro asanga arahumirije ariko kujya ahumirije karagurwa gufata kuko isiga kujya ahita arafata ngo afate ahita afata umuntu asanga aramufasha abahungu babyutse basanga ahagaze muri saro afashe umudamu uri gusa nta myenda yambaye ngo arangize ababo uwabo akaba ni umutayeri mu gasanduku ushyiramo ibifite ko amasizo imikasi n'ibiki haravuga ngo ngo tumubwire ngo tereka niyo masizo tumucumite undi ati cumite iki ati we mwihorera amufata gusa we ariko ari amakuru yo mu ijoro ntari ahangaha aramufashe gusa ngo arangize wa muhungu arasenga mu ndimi arangije abona ngo haramureba ko ubundi yari yanamurebye aramufashe gusa aramuhatope soko bitahe ubundi ati mwakingurira ngataha abwira ngo tumukingurire
ati tumureke agende bamara amato ntibyageze gute ati narigiye mbona ingwe iraje yiruka mbona iturutse aha nyenaka ku nzu nimero zingahe iramanuka iza yiruka ngo icyo kubwira imbere y'irembo ryacu yinjiye muri sa mbona irahindutse ya ngwe ihindutse umudamu n'amazina ye yombi naya arayavuga ahavuye ni nimerizinisi n'umwana we w'umukobwa yitwa naka no uyu mwana nawe rero urumva nkaba bajya kundeba ko byamucanze nawe avuga ati ngahe mbese yaraje mu isuzumiro ngahe ndebera ko narasaze cyangwa ngahe suzuma urebe ko nasaze cyangwa ndi muzima ibintu bikomeye bitangaje ngo buce barahura na wa muntu aramusuhuza uwo mudamu aramusuhuza rero ko ariko umudamu ntabwo ishaka kumwegera undi munsi narumwe haza umunsi narumwe asa n'uwo wabyutse ngo ari kumuhita aramufata narumwe ati zoke ari inyamaswa ujya ariko mbonye ibaye umuntu kandi ararusha umuntu ariko ibintu by'imana ntitujye dushaka imana ariko irahari ikindi cyatangaje uyu mwana baherutse kwiba ibyuma byo mu rusengero mabafure n'umupiyano barabura pe yagiye naho mubaye ibishya harimo mu rusengero uyu muhungu abwira ngo ateke uko ibyuma bigenda duceke tuje ku musozi baragenda igihe bari ku musozi yicaye asenga yunamye yasizeye nimugoroba yunamye munsi ndabwira ngo kuranga ibyuma biri kure uwitwa naka wo muri washingitini n'abandi bantu batatu umwe yitwa naka undi yitwa naka bafurani iri munsi y'igitanda acuriye umuhungu wo muri washingitini piyano iri muri alimentasiyo y'umuntu uri hepfo n'imerizinizi karitsiye iye hanyuma ngo babigerageze ashyitse abivuga gutyo babandi umuhungu arabihakana ngo babihakane andaroba mureke tudateze ikibazo tubyihorere wa muntu kurya abakecetse ahita ajya muri polisi abibwira polisi turi icyemezo kiri arambwira ati nimuze tugende n'ibitaba byo mbahaye imyaka ibiri n'amezi atandatu mu mfunguzo ariko se mwe nimusanga ari byo biragenda gute ati hari ikibazo turabiguha bahita baragenda ahita bajyana ahandi kuri ya alimentasiyo ngo bashike nabo kubera bagize bahita bahurirana na wa muhungu yaje kubabwira ko ibintu byakomeye biki na biki bahurirana gucya mu muryango wa alimentasiyo piyano ayikoreye ayihagati abapolisi pe bavuga ati sigiriyesi ibintu bene byo abandi ibindi nimuzane n'ibindi byose barabigarura byose ubwiriza gusa kuri revival reve abantu bagasara bakavuga ati ibintu umuriro uratse tuwatse ibintu bene ibyo ngibyo k'uyu mwanya bikaba undi ntibamenye telefone ahangaha bisuzumye ngo ibirara mu murenge ku biro bagiye ku murenge abo bari kuri uwo murenge barayitwara shaje uwo yibye igurisha n'undi nawe igurisha n'undi ngo aje mu masengesho arasenga ngo aryame mu ijoro n'umwana urabizi uje mu iduka irimiye umusore usangamo urayimusangana ariko nawe yayiguze n'ubundi kandi uyiguze ni akayobe yitwa na uwo nawe yageze guke yeguye ku wundi bose ko ari bane abimaze kugeraho arabafite bose aragenda no mu iduka nka telefone na telefone ya gute bene batari yeguyeho posheti tingiye urayifite abarangwa yatoka ni iyanjye yageze ngo aravuga ko mbwira nimero z'iyo telefone ngo zimbwire niba utazimenye neza zikubwire igitangaza ati cyabaye ageze ngo aravuga bahamagara abandi bantu ngo bagire gutya baje kureba bene haza n'umupolisi umupolisi ahageze ko ari yawe uvuga nimero arazibura
Mwanayiguze na naka. Mwumuhamba galevara buza. Nimero zi telefone nizi. Tirekata azuzi naiguze na naka. Mwondarugu gira. Arabi ya tuwanyuma. Mwuzha kufungira huku. Baitu waje. Murasa na kayowe ya mwenisha atisu. Niwe huli murangirize. Tugende tu. Goba shikiwa sandene kuri. Goba hakele osewa hui arabi ya toke. Mwondarugu ya toke kwa mpulisi. Niyaki kufuga nimeru. Niyaki ujizi. Ninao nafuga nimeru. Arazi kwa gazos. Nibi menye tsobindi. Ngoba rewa sanga nibi. Nuna watu wala shobe kwa. Nuri sebi kienze kutu. Amu kubira wa shobe na. Iya wadu wa mjotse wa rawa. Uriye nuru muri ruza tuma wadu wa wona. Nibi tabonu wa. Nibi tabonu wa wadu wa kami wona. Urupa kawa ya. Kungira kukwere gini vya mure vya mchanga nikisingahe. Abantu bakayoberwa aho bavuye naho bagiye ugasanga na twibereye abanyantegeke bibereye aho oh imana yateguye ibibaraga byayo igomba gusuka ku bana bawe ha izi baraga zibasha kuturinda no kuduproteje kandi izi baraga zibasha kuturokorera abantu nico gituma nabwiye ngo habonetse umwe mu muryango yahuye na gakiza afite aya maraso uyu ni Moise ni Mose wo mu muryango wawe Bahani kiki mwenye sabuza virevere, kusana virevere kwa rukuru sabu na mwuma ya kishibwe mtukuri. Ngorumari mea kichumi, hata rawane kabandi wakenda fatuwa mwuriyango wawo. Njemu yu na wanyu mwuma ya kishibwe mwuri famili, yi famili ya fashu. Afe kuhi hagara na mwonezi. Icha nari mwuzi ni kiko gira mwumachovu, iyo rira mandu wakeza hamwegezi. Bagiye kwinjira mu mbaraga zikirenga zidasanzwe. Okay, ziba ari imbaraga zije kurimbera abantu mu bubaka bwose bari barimo. Sinzi imigira urumari murimo, bamwe bafite iyoboshe n'ibindi. Ariko izi mbaraga ni iziza kubohora uwitwa Umuyuda wese ararekurwa. Aha! Ah! Nicyo gituma bose uko bangana barasohotse muri Egiputa bose. Mose na Farao ntabatagize. Warabitanga kugeza ubwo ningabo zamushiranye n'imfura ziramushiranye bishaka kuvuga iki muri reveye twasengeye umukobwa ngo atware byari byaranze ushobora kumoza inyabiru yararirimbaga cyane twararirimbye mu kaseti yanjye yose umudamu turimba na mwowe na madamu nawe baramuroga ku buryo bavuga ko kamubwira umusazi ndavuga ngo kuvuga ngo asare njyewe nzapfa ngwe ku ishamba mujyana ku ishamba ndamusengera abasenzi baroho bose barataha bantayo sigara yagiye nawe ukwezi kurarwa kurashira nyabiro ubwenge buragaruka buragaruka cyo mbona ukuboko kw'Imana ikicyaje kuntangaza none nyine igituma mvuga imbaraga ziba mu bana b'Imana nuko umurosume yari yaravuze ati ngomba gukora ibishoboka byose ndibuka yabivuga gutya tumva ibintu gutya tuvuga ngo aravuga ngo nubwo mu manze ko abusazi cyangwa tumwishe azafata byayo barazirika turasenga turagerageza imana yatubwira ngo mwebwe gusambwe ko azabyaye umwaka wa mbere 2023 ndebera umuntu yarongowe nyuma yacu ngewe narayemeje imyaka ko barateguranye nsize ko ari yubire cyangwa ari gusuya imyaka 25 ko turategura isabukuru izaba kuba cyane ejo bundi y'imyaka iyo hanyuma uwaramuzirika arabango akazabyara haba nubwo ijuru n'isi byamanuka twarahambiye ibindi maratunani yari kigeze kizashoboka turasenga imyaka 2035 36 9 ariko
imana idwasekere password iratubatumberere ico bamuzirikishije baragihambye bagita no munyanja byararangiye aha secret gus kiziritse muri kizigihambye muri kiri kumuroga no munyanja aho habiri ntibishoboka solution gusa mbaha ikimenyetso natazirikura ngo abizirikure iwe kubera imbaraga zo gusenga ntimugacogore zizamuhitana umunsi azarara yapfuye ngirabira zatwarira yatwaye ejo bundi imyaka 17 yirangije ashatswe urubyaro byaranze ariko yayitwaye ari uko ngira ngo hashize iminsi itari myinshi wa muntu yagiye yavuye musa mbibwira abo twari tubizi nagira ngo mwabonye agiye kubyara arabyaye mu minsi mike ngo nanyohereje sms aranyandikira kuri whatsapp nguza amakuru ndatwite ndakura kuri we ngo ndakumandikira secret twari tuyi urayizi yari kuko nanga kukubwira ibintu byinshi ariko ibwira umuntu ikamuhahambura kurenza uko byari kumufasha aha bitamenya ko ibi bintu biba mwihaba nuko farawo yagerageza kuzirikata iyo abantu babyutse bagakanguka muri revival bakavuga kamparagi yahehe hoku nimwemere gusa mutuke hanyuma umucyo w'iteka kuba muri kire nimurangiza murebe imbaraga za farawo ingene zizarangira yabaye nk'uyu mukecuru w'umurozi watugize ibyo ngibyo farawo arusha n'amahoro nubwo mugenda nk'abakurikira uzi ko yabakurikiye ngo bagere mu butayu ibyo yakoze dore ahantu farawo aba yarasuye nza mugayo umuntu wageze mu butayu akababona inyanja iri imbere yabo bari mu kibaya baganditse babuze aho banyura ngo ababona nabo batoke si ngabo mu musengi reka tubanigiraho ijoro yari azi ko arabageraho imana ifata imbaraga zayo z'umwuka wera zitwa imbaraga z'ubudahangarwa izitereka inyuma yabo farawo arara ijoro ryose abumva hano inyuma ya rido y'umwuka hagati yabo hari ikibambazi cy'ubusa cy'imbaraga z'imana ziri aha iki kibambazi yakubise igikuta hano igikubitamo amashanyarazi yabakiriza hano igikubitamo umwijima ibasukamo umwijima ntibabona barara ijoro ryose bakabakaba yewe ko tubumva ko tutabafata dore ndabirahiye ntumara kwaka abarozi n'abakwanga bazatwumva ariko ntibazadufata bazaturunguruka ariko ntibazatugeraho bazumva amajwi ariko ntibazageraho turi bitewe n'iki imana igiye gushyiraho rido hagati yawe n'abanzi bawe kubera iki icya mbere namba wani mwarapasiswe pasaka yabanyuzeho icya kabiri ni uko mwemeye kubyuka mwarahagurutse urugendo mwararutangiye icya gatatu ni uko imbaraga z'ikirenga za pantekote nazo zaratanzwe aha ko mwashyizeho topiki yo kubyuka ibintu birarangiye ubu rero muraguruka muramera amababa imana irashaka ko ese avuga neza bazasubirwamo imbaraga bazatumbagira kikukuma kigisiga baziruka be kunani ubundi mwarirukaga mukananirwa ariko noneho muzi umuvu vitesi ya nyuma kandi nta munanirwa ariko icyanejeje arabanga basore b'imigenda b'abanebwe bazananirwa rugikubita ariko abakecuru bafite izi mbaraga bazavuga haleluya nicyo kundira umwuka umwuka wera azanira umukecuru umusore w'umunebwe agasaza aho yananiwe pe umukecuru wuzuye umwuka we wuzuye akahiruka ukagira ngo ni farasi ariko ubusore bwose ubujene bw'ubunebwe ukagerageza mugahinduka umuzehewe bikanga kubera iki nta mapine y'umwuka ariyo
iyo abantu bamaze kubyuka gusa Imana ikabasukamo uzi ko banyuze mu nyanja itukura ubukecuru bukazogenda busirimba bumbyina mu nyanja buririmba buvuga icyoro cy'Imana ubwo bugategera amaboko amazi ya ruguru ubundi bukayategera amazi yemeza igitangaza ihene zigahebebera yepfo intama zabo zihebera aya ruguru byose byari byabaye imbere byari byacunguwe aha hanyuma Farawo ikintu ngo cyamurakaje yaravuze ati ntibishoboka abasirikare babo we afandi kugwa ni gute udukecuru tw'imyaka 90 ko turage tunyura mu nyanja ho gahagara we toka igiya we afandi injira vuba abakecuru ni bo ha 80 we wizi biki abafandi ati yego nibyo nukuri none se abakecuru bo hanyura tukana nibwo nukuri kose reka twije amaze niruhamo babonye inzira imana yaciye bakiranutse bagira ngo n'ibinebwe byopfa kunyuramo bashiraho imitwe amazi y'inyanja ngo abareba arafura aravuga ati yende abasumboko ko murababonye igenda basa dore ko bararabagirana nimurebe mu ruhanga rwabo nimurebe ibirenge byabo mbese amaguru yari ameze nk'amapine ya burende ni gute se amazi arafura arafatana n'ikivuguto arabatinya abakecuru barakataza n'abana babo barakurikira hanyuma ingabo ubusana amazi azinjira nazo foreni neza ya gisirikare fandi wa mbere ngaje kuwambuka uw'inyuma ubashoreye nawe yiritsemo farawo hari inyo amazi atari ko ni igitangaza ko twabishije bino bihumba by'imana byo mu ijuru twabishije ibitangaza bizwi n'ijuru none namwe mugiyemo kabuki amazi kuvura kurashira ahinduka amazi mutupu hanyuma icyo yabakoreye abakoreraho treningi nziza abigiraho imyereka igere bakubita imyereka abigiraho yakubitaga amapine agasubira hejuru inkweto zikazamuka imitwe hasi abasirikare bose baragenda farawo asigaye kumva ariko arareba aravuga ati igitangaza kiraba ingabo ko zidaseruka hakurya hakurya hehe muzehe farawo we ko zanyuze hanyuze abakomanda bo mu ijuru atarabinaha none nawe uri kurabanga biragira ibintu ntibyaba bishobotse abana b'imana bagira gute barambuka farawo yerekera ataha wenyine nta ngabo aravuga ati mbonye ishano kuva isi yabaho kumbe nari ntuzi ubwoko uzi icyo bisobanura ibi biravuga ngo umunsi itorero hope izaba itakiri muri ayo mujya gerizo itakiri hariya yari zayo itakiri hariya izindi ziri hariya izindi zitakiri hariya umunsi tuzakataza ikirere tukakiminagura tuzagipasura noneho abisi bashake imbaraga zamenye ikirere bazibure kizabatungura ngo nuko bazosanga udukecuru tw'imyaka 115 bahazamutse amaze abanebwe b'abasore babure bayoberwe hamenye inzira banyuze kandi uko ntibarangiza bavuga ati ibindi ibiki kuriya farawo yatangaye akarengerwa ni kwa bisi bazatangara ibitorero bavuga ati ngo farawo yabwiye abandi atari ku mundebe neza ese ko ndacyariho cyangwa nanjye napfuye aba bantu narimbagira muri iki gihugu bafite izi mbaraga abandatiye uzi ko bari baraturetse iyo badushaka bari kutumara mu ndirimbo ya salomo hakavuga iki umukobwa w'umushurambi yaravuze ngo mwabakobwa b'i yerusalemu ntimundebe nabi ngo nuko nirabona barangiza arababwira baramwira ngo murabizi baramwira ngo wa mukobwa we igihe yari amaze kubasiga bacitse agiye hindukira rimwe gusa tukwitegereze wa mushurambi we arababwira ngo kubera iki mushaka kwitegereza umushurambi k'imbyino z'imana ye habaga bwati ikomeye imana ye murashaka kundebera iki ngo babone arabacitse ngo baramusingiza ubundi baramutukaga ngo dore kirirabura ngo bakabwira ati ndirabura ariko ndi mwiza basha iyo ntaba mwiza ntimuba munyirukaho reka mbabwire habe n'ibi bigeragezo bizaba byakubita kuri isi yarababaye isi yarababaye isi bareba ikavuga ngo ibi ni ibiremwa bya hehe ibi byavutse he bifite iribanga iyi pasiwadi tutazi yo kubakontorora abandi turimo kubohereza ubujura nijoro bakaza baruha bakiba n'isogesi zanditse zacitse hasi abandi twohereza akanyota ngo ngahe niba bagasinda mutaraca abandi twavanga ngo nimuta abagore banyu mwese mwiruka inyuma y'ibikorwa bizerere
bakiruka nk'impumyi zitareba ariko bazabibaza dore ikibazo bazabibaza isi y'umwijima abo ni bantu ki twohereza izi mbaraga zose bakazinanira aho kuja mu mubare ngo basare cyangwa ngo baje kurara mu mutubyiriro no mu butayu bakaja kurara mu makesha nicyo gituma yabwira ngo kuko imushaka kureba umusulami n'imbyino z'imahanayimu ni ku isi izavuga ngo torero we hope we ngaruka urabona bose batuye hope hano batuye bataza bati banazi ko muhaba hari n'abatazi ko muhaba hari abandi bahaba gusanga batari kose biri ati dore ariko umunsi ho ibyo niba mutari mubizi niko bimeze mu bintu bijyanye n'ibintu byo kugaruka kwa yesu bazarara mu nsengero bazimare mu icyumweru bakore n'amafungo baza nk'abatukaba batigeze bakora na rimwe batangira bavuga yesu natwe turi mu rusengero ngahe mbe ntiturebe yesu avuga ati abandi bande bari kunsakuriza nk'abana banje namaze kubiyegereza bose mu bari bande nicyo niba azavuga ati icyagarura aho turimo ngo tuyirebe rimwe gusa twasenga tukararayo niba abantu babikinisha bazifuza kurarayo nta mushumba uhari ngo abayobore baziyobora bonyine baba badiyakore n'abaporotokoro urabishoboye kandi nta mpande ihari yumva ijuru ryakije turi kumwe tuvuge haleluya njya gusoreza kuri ibi ndebera imbaraga zo kubyuka zije mu ntumwa gusa Yerusalemu bakiriye imbaraga kugera ubwo zitangira gutangaza abantu no kubatungura umucyo warabamurikiye abantu bose batangira kubakurikira umucyo wabasanze muri etaje baramanuka aja mu muhanda murabyibuka ko bageze mu muhanda ikintu basohokanye indi mishi ururimi rwatakariye ku munara w'ibabere rwagarutse kuri wa munsi Yerusalemu bahawe ziriya mbaraga nicyo gituma uzabireba iyo abantu babyutse bakarabagira n'uriya muco ukabisukamo hope yose muzavuga ururimi rumwe muzavuga umushumba ajya avuga ikintu yaba ataracyusa mugabo mwese mwamaze gucunga byagenze neza ibintu bikikora ariko iyo izi mbaraga zitaraza abantu bazasa n'abari ku munara ntibabyumva ariko n'intumwa zamaze imyaka itatu ziri ku munara pe ya petero avuga ati ngewe ndarambiwe ndamusize yohana ati ngewe ndamugumaho bagereye imbere tomati tu ndarusha ndigendeye ariko umunsi imbaraga zizi bose bagendaga kibije bavuze ngo bamanuke bose baramanuka bavuze ngo bazamuke bose barazamuka bavuze ngo dusenge bose babaga bagezeyo bavuze ngo dutange ibyacu bagurishaga n'izo bakagurisha n'ibiti by'imyumbati bakazana byose bakajya kurunda hehe mu rusengero keretseme niyo niwe wenyine wakoze ikosa mbere ngo nayo byabaye murabizi uyu muco wamaze kumurikira abantu babona bimwe bose bakavuga bimwe bose kandi bakaba bafite imbaraga bose zibasha kubatwara mu nzira imwe nicyo cyatumye bigera ahantu kubera imbaraga zari zibarimo abarozi babiruka inyuma barimo ba simoni n'abandi abarozi bagera ahantu bavuga ati murabizi nimuduhe kuri izo mbaraga basi turabaha amafaranga ubundi nta muntu uza bigura amafaranga yatange mu nzu y'imana ahubwo yayagura inkoko zo korora cyangwa akayagura ibirayi ariko ndebera byageze aho abarozi asigara ngo mureke tubahe amafaranga ariko mutwemerere muduhe kuri izo mbaraga barabwira ngo pfani feza zange n'ibyanyu byose impano y'imana ntigurwa ibi ni iby'abera ni iby'abahamagawe turi kumwe tuvuge haleluya herode yabyitambitsemo arabanga ndabamara si nishume se mu bisi bike bose ndaba nabamaze reka mbabwire ngo tuzabaho tubeshejeho n'imbaraga z'uwiteka ibitero n'intambara ni ntibizabura ariko ibyo ni ibintu gusa biza kugaragaza imbaraga z'imana ko ariho ziri herode yarahagurutse aravuga ngo ndabaca imitwe yicume bukeye ari bwice petero imbaraga zavuye mu ijoro ziramurema izo basangaye imiryango yamenetse yasohotse yagiye arakaye ngo aje kuvuga disikuru mu wundi mujyi kubera arakaye disikuru yari yo gufata intumwa n'abavuga yesu ngo babamare yarayibuze abaturage bamukomera bashyiraho ngo noneho herode abaye imana avuze ko imana ngo avuye gukimana ati
mwebwe ntimuzi aho bahimbariza imana ko murahimbaza Herode uzi icyabaye imana yamutunze urutoki yicaye ku ntebe yayo Herode ahagaze ku gatuti aho yasoma disikuru yarayirangije gusa ngo afunge igitabo aracikana kandi ahita arabura aho bagiye kumugeraho basanga yarabuze bitewe n'iki imbaraga z'imana ziramukumbanya kugira gusa ngo zirengerere feye aho yashaka gufunga mwitagaragara bishaka kuvuga iki twese muri twe umuntu wese afite igihanda cye kimubamo kiza gishaka kugira ngo kikubuze wewe wahora wifunga wisonzeje none ufite ikigatanya kikirwara cyaguhagazemo gisigaye kicanga kugikora abandi ufite ibintu bikuremereye mu muryango wawe ariko ndavugira imbere y'imana nta mbaraga yakwitambikura urumuri yo rwamarutse imbaraga z'imana yose imbaraga z'imana zirakubura abantu bakagenda mu nzira y'umunsi turi kumwe tuvuge haleluya usoreze kuri uyu muntu iyi nkuru yashimishije yo mu gitabo cy'umugenzi mu kristo byamubayeho amara iminsi itatu yafunzwe na gihanda gufungira mu kazi ucowa musukamo aramufunga amufungana kirego nande n'ibyiringiro n'imwizerwa sinzi umwe muri abo hanyuma umwizerwa arabafunga ngo arangize buri gitondo akabatwara akabereka amagufwa yabo yishe imva zabo ejo nzabagira nk'abariya ejo nzabagira nk'abariya ibyo babera byiza nimwiyahure ntarabakoraho uzi icyo yashakaga abaterorize bakora ikosa ryo kwiyica babura ubugingo babure n'umubiri ariko nabica barabura umubiri ariko ubugingo barabugumana ariko bagashaka ngo bakore n'iryo kosa n'ubugingo babuburi akabereka amagufwa n'uduhanga twabo yisha atahambye yarunze aho ngaho w'intumbereke murabona bo bari muri urugendo nk'urwongendo ruko n'abagize nimwiyahure bamara iminsi itatu ku munsi ugira gatatu sinzi uwiterera hejuru mu kristo yiterera hejuru ngo akora mu isaho mupfuka ngo akore asanga aza agendana urufunguzo tiyarazi ko afite ngo arangize ararure abwira mugenzi we n'umukangura aharyamye yiwe ariko agongera n'amaganya n'inkoni n'ingumba bari babakubise aramukangura byuka nkwereke arabyuka ndebera mwene data tumaze iminsi dufungiye hano kandi urufunguzo turufite nari rufite aramubwira ati wari urufite urukuye mu mwenda wawe aramugarama ati ndababaye izi nguma twazikubiswe buri munsi dufite aramubwira ati haguruka rero tugende imiryango yari itatu bakubita mu wa mbere rwa rufunguzo urufunguzo bita ngo ni ibyasezerano bishaka kuvuga iki amasezerano ashobora gufungura imiryango y'ahantu hose bakubitamo ngakubitemo ngo urugi ruraturika rurakinguka barareba amatariki ubu ni igitangaza kuko twari tuboneye aha ibisebe biratwishe n'amaraso dufite bajya no mu rugi rwa kabiri bakubitamo ngo bakubitemo ruraturika rurafunguka reka tujye no mu rwa nyuma turebe rwa nyuma ya yose ngo barugeremo akubise ngakubitemo ngo ruraturika rurasakuza cyane igihanda cyajyambaga muri etaje n'umugore wacu w'ibyiringiro bike ngo bose barikanga barakanguka ngo bakanguke baravuga ngo ba bagabo baragiye amanuka muri etaje yirukanga aze guhura nabo abafate ngo noneho ahita bakubita bishe hanyuma kurya amanutse yiruka nabo basohoka muri vitesi iyo umuntu asohotse akagira imana akavuga ngo navuye mu buretwa aza yiruka nk'uwakuye file ayikuramo hanyuma ariruka ngo baje guhura akimanuka nabo bakata ngo baje kugonganira ahantu imbaraga z'imana yabo bize ziramanuka zihura na cya gihanda gikubitwa n'igicure kiraraba kikubita imbere yabo kirahwera kurya gihwereye baragisimbuka ngo barahindukira aramatisha watwiciye mu kutamenya ariko twamaze kumenya ko dufite imbaraga n'ifunguzo turazifite tuzongera kutwica rubi bariruka baragisiga baragenda ikigabo gisigara cyarabye ahandi cyaje guhemburwa n'umugore wacu umugore asigara avuga ati
mugabo iyaba narigize imana ngo uhembuke naho kugenda aho nibagende ubu nibagende bo kagenda sinari nzi ko bafite izi mbaraga reka mbabwire dufite imbaraga ziduhishe mu bana b'imana iyo wemeye gusukaho ngo ndabyutse umukira ugusukamo kandi uyu muco wuzuye imbaraga ahasigaye uzanyura hari harakunaniye kunyura imiryango izafunguka habe na harya wari uzi ko utahava ufite urufunguzo rwitwa ibyasezerano rwira urwegere ngo urarufite uhagurukirize urarufite kabisa ntibishoboka yuko utizera ko yanezeza imana ikibazo ntabwo kiri gusa ijoro n'igitondo ese aravuga ati mwana wanjye witinye nibyo witinya mwana w'umuntu dore naguciye ikibazi mu biganza ntibishoboka yuko utizera ko yane ibyo biganza ukuramo ubihaye Yesu Kristo hanyuma kwatse umuriro muri kicumweru nimba unyumve babwire ayo makuru imana irabatsa ndabarahiye ikicumweru irabatsa hari abantu imana igiye kwatsa ugiye kugendera muri vitesi mutigeze kugenderamo barahari ndabyumva mu isi y'umwuka ikirere ko ndacyumva ko cyafungutse hari abantu bagiye gusengera muri mu cyumba cyo hejuru muri kaminuza y'umwuka abandi ingoyi murazibagirwa igisuzuguriro mwari mumaranye igihe kikirenga imyaka icyenda kitarenga imyaka icyenda uyu ni umwaka gusa wo kubuhagira no kubakuraho igisuzuguriro abantu b'imana mukarabagirana mugatangira guhinduka abandi bantu kubera iki bashize mwi niho nahise numva ibipfaye mbabwira si ibyo kuvuga oya ni ibyo kurema ni iby'uburemyi imana ashaka kwiremera abantu guhindura abantu impamvu ni iki njyewe ndabareba hopfu nkabona nkaho musa nkaho mwinjiye mu yindi fazi mwinjiye mu kindi kirere muvuye mu cyiciro mwinjiye hano ikorose hari ikorose mukasemo muzamuka mufata ikindi kirere ku iyo mpamvu by'ukuri imana yashaka ko murabagirana ibizabagaragaraho ni iki icya mbere ni ukumenyekana cyane icyo kiri mu bimenyetso bimwe bigomba kubagaragaraho icya kabiri ni umuvuduko buzagira ku kintu cyose gishoboka icya gatatu nanone ni uko haza abantu benshi babohowe barekuwe bari mu zindi mbaraga babona shanjema no mu miryango yabo ari abadamu mwana yanjye mufite agahinda k'abana ngo abana banjye tuzamenye imbaraga zigiye kubafata tuzamenye uburyo zigiye kubakurura kubera iki niba ari konfirimasiyo y'imana gusa y'igihe kugira ngo ibereke igihe mwijemo haba hari ibihe by'imana ikoreramo ivuga ati itorero aho rigeze rigiye kwinjira muri uru rwego bene ibyo gusa birasabika umuntu wese agomba kubyemera agomba kubyinjiramo agomba kubyemera ubyuke emera uhaguruke emera wiruke ubyishoremo mu mbaraga mu bushake atari ibyo guhatwa uvuga ati naremeye kama mbaya
baya hanyuma murebe ibyo Imana izakora Imana ni bene bikunda bafunguye imitima yabo bakavuga ati Yesu narakwemeye koresha ibyo ushaka koresha ibyo ushaka ndebe fatira ibiganza by'umwe gusa tufate babiri umwe amaboko yombi umwe ibiganza byombi umwe ibiganza byombi umusengere ntiwisengere niho dusenga neza umatseho umuriro niko numva umwuka amfata kugira ngo uwo muntu umwatseho umuriro amaze ijuru rimutwike imutwikishe umwuka wera reboya la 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 foniga Ay, yeso. Bakoreho yeswe. Ngumuriro. Ngizimbaraga, ngaya mavuta. Ngumugiza, ngila, la, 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 mfonea. Arrivo boya, la, la, mfonea. Ay. Ay. Imani mgira Yohana ngo zamuka. Dumfishwi rivuga ngo zamuka. Buri muntu nazamuke. Zamuka mukindi kirere. Hey. Rebo ya. Fire. Umuriro w'Imana. Imbaraga. Indwara ziragiye. Indwara ziragiye ibitero biragiye ay ala la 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 fonega reboya ato la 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 fonega reboya ya ay eso gendo banyura mu mushumba tugende tuba Yesu ni Nazareti ya mama ya reko ya fonera ibintu birahinduka ingo izinacirika nina ni bakora akira Shut up!
mwijuru turasohotse egiputa y'intambara tuyivuyemo egiputa yo gukambwa egiputa yo guhemukirwa egiputa yo kwamburwa egiputa y'uburwayi dusezeye indwara z'abanyegiputa dusezeye indwara z'abanyegiputa dusezeye indwara z'abanyegiputa dusezeye indwara z'abanyegiputa turabyakiriye mu izina rya Yesu. Oh, tu gukomeye amashigitare. Ai, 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 ai.